Nizere ko umeze neza uri amahoro shuti wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Ngewe nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Wagize neza gukora subscribe kuri izi chaîne zacu Ibiyerizima TV ndetse na Prince Robert Rwanda kugira ngo ibintu bikomeze kuba très bien, bikomeze kugenda neza. Ndi kumwe na Evangeliste Masengesho, uyu ni umuyobozi w'Ibiyerizima TV. Abantu bo kuri Prince Robert Rwanda mujye mukore subscribe ibintu bikomeze kugenda neza. Nabo ku Ibiyerizima TV muze na hano kuri Prince Robert, ntabwo duhora dukorana, hari igihe ashyiraho ibiganiro bye nanjye ngashyiraho ibyanjye kugira ngo ibintu bijye bikomeza kugenda sava. Masenge umeze ute? Ndamahoro, ndashima umwami wacu Yesu Kristo wambambiwe. Yego. Kandi mutegerezanyije amatsiko menshi kandi ndumva ageze hafi. Yego. Mwana ageze mu matako? Niyo makuru mfite. Hahirwa ufite uwo mwana, niko ijambo ry'Imana rivuga. Niba n'ubugingo wumva muri kumwe nta kibazo, ukaba winyeganyeza ukumva Yesu muri kumwe, sava semye. Hanyuma tugiye kuganira, ndagira ngo dushyire imbere y'Imana. Dufite topic uyu munsi tugiye kuganira kuri warfare, intambara y'umwuka. Abantu benshi barabizi ko tujya dukora n'ibiganiro byo ku isi y'umwuka. Uyu munsi rero tugiye kuganira, ushobora kwibaza ngo turanaganira n'iki mbere y'uko Masengesho dusengera. Ikintu cya mbere tugiye kuganira ni ikibazo kigira kiti ese karande ibaho? Ese namenya ko mfite karande? Ese karande ni iki? Iza ku muntu umeze ute? Ni gute nayirwanya nkayitsinda? Guhaye ikaze rero. Mana turagushimiye, turaguhimbaje wawe ukunda, Haleluya. ducecekesheje imbaraga z'abadayimoni, Imyuka yose n'imbaraga zose zaturwanya muri iki kwa kiganiro, Satani dufunguye zikubise ikirere hasi. mu izina rya Yesu. Umugisha w'Imana imbaraga zawe Kristo nk'abari njyewe uvuga arizo ahubwo zibana wishurirwa ku Mwuka Wera, ariko kuba muri njyewe. Mana mu izina rya Yesu, abazumva bazumvire kandi bazabashe kwikizanya n'ibyabateye bikabanjama, bikababoha, bikabakoroneza, bikabatera imiruho batabizi, maze Umwuka Wera wawe ababohore kugira ngo bakire kandi bakizwe, buzuzwe Umwuka Wera. Urakoze ko tuyoboye muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka twinjire gutya. Ikibazo cya mbere kiragira kiti karande ni iki? Yego. Karande ni umwuka wa Satani uturuka mu kutumvira Imana. Definition ya karande ni umwuka wa Satani uba mu bantu mu ruhererekane rw'ibinyejana n'ibinyejana, cyo bita generation. Yego. Mu bantu basimburana, uturuka mu kutumvira Imana. Kutumvira Imana no kutanyurwa. Yego. Niho hantu haturuka Donc karande. itiyo. Yego. Insinga. Rero mu bantu besitera amashanyarazi ngiye sinayiza, ariko njya numva bavuga ngo hari netre ngo na faze. Yego. Faze na netre y'ikintu bita karande. Harimo icyo bita kutanyurwa no kutubaha no kutumvira Imana. Sinahita mpamya ko ariyo faze, kereka hari nyigize, sinzi niba nayigira nka dinamo cyangwa se nkayigira nka moteri, kuko ni y'ibitera. Ubundi karande ntabwo ari ikintu cyabayeho kera, ahubwo ni ikintu umuntu akereye akakirema. Iyo umuntu muri we ananiwe kunyurwa, akananirwa kubaha Imana, birangira akereye cyangwa se aremye icyo bita karande. Kutanyurwa no kutubaha Imana. N'ubu ngubu uyu munsi karande ntabwo ari izabayeho kera gusa. N'uyu munsi tuvugana, umuntu ashobora kuvuka cyangwa se uriho akiremera karande ku giti cye, ikabaho itari yarigeze ibaho, akayirema kandi guhera uwo munsi ikazamukurikirana n'abana be bose n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivure, akaba bakoreye umuzigo bagakogota batari kuzikorera. Nuko nguko gahunda ziba zimeze rero. Abantu barambaza ngo se kutanyurwa cyangwa kutumvira Imana birema karande gute? Mu yahe naho nukuri nibihangane tubanze dusome ijambo ry'Imana, kuko ibyanditswe byera nibyo bisobanura neza. Gutegeka kwa kabiri niho tugiye gusoma ku bice 28. Turasoma umurongo wa 58. Haravuze ngo nutitondera amagambo yose y'aya mategeko yanditswe muri iki gitabo, ngo utinye iri zina ry'icyubahiro riteye ubwoba, ari ryo Uwiteka Imana yawe, Uwiteka azaguteza wowe n'urubyaro rwawe ibyago by'uburyo butangaza bikomeye bizakubaho akome, n'indwara zikomeye zibabere akarande. Kumva? Kandi azaguteza nawe za ndwara zose yateje abanyegiputa
zikabatera ubwoba zigufateho akaramata. Wabyumvise ahantu bituruka. Arabanje avuga amagambo akomeye ngo nutitondera amagambo yose ya ya mategeko yanditswe muri iki gitabo. Abantu igitabo turi kuvuga ngiki bataza kugira ngo ni ikindi. Nutitondera amategeko, ari ibitabo byinshi, habaho ibitabo byinshi, ariko amategeko ugomba kwitondera ngo karande itagufata cyangwa udakereye akarande. Dore ni amategeko yo muri iki gitabo. Ariko umuntu wese ubyawe waremwe n'Imana agahumekerwamo umwuka w'Imana ategetswe kubaho akurikiza amagambo yo muri iki gitabo yahumetswe n'Imana. Noneho rero ijambo ry'Imana ritubwiye iki? Mu gihe byaba bikunaniye ukavuga uti ibyo bintu nge birananiye, ndatsinzwe, ngo Uwiteka Imana izaguteza wowe n'urubyaro rwawe ibyago by'uburyo butangaza. Buriya Roba, ushobora kubona abantu ngo bariho umwuka wo gukenyuka, ukabona umuryango urakenyuka, bakajya babaza ati ariko byagenze gute, kubera iki dukenyuka? Ntabwo ujya ubumva ngo bafite karande yo gukenyuka, ngo barango karande yabo niyo gukenyuka, ngo ni ugukenyuka, ngo barakenyuka, ngo ntawe ujya ugira imyaka 40, ntibagira umusaza, ntibagira umukecuru, bariya ntibagira umuntu mukuru, ntawe waba ukora ubukwe, n'ubundi buryo bugiye butandukanye. Iyo karande iba yarabayeho kubera iki? Kubera ko bananiwe kwitondera itegeko ry'Imana, ntibubahe n'izina ry'Imana rikomeye, kuko ijambo ry'Imana ritubwiye abo bantu ngo ibyo bakoze ibyo bishobora gutuma habaho karande ibateza indwara z'abanyegiputa zose, ngo zikabaha kome, ngo kandi ibyago bikabaha karande ikintu n'akaramata. Icyo bita akome ni iki? Ni ikintu kikomaho nyine kikagukurikira, kigakurikira uwawe. Bajya bangurira ngo yarwaye diabete, n'ushatsi wanyu yo mu muryango, n'ubashatsemo, n'ubavugishije neza, n'ubaye inshuti yanyu bikaba kome. Nuvuze ati ngiye kuba kunywana n'umuryango wanyu, nta buryo wumva bavuga turi umuteresa arapfa, wamutereta mwatangira gupanga ibintu by'ubukwe, save the date yaso kavuga ati kanceho n'ubundi ugahita uzaga abasogokuru kanicireho n'ubundi. Ariko umuryango wacu twakoze iki? Ni abantu batugendaho. Mbibutse ko ntabwo abadayimoni bashobora gukereya karande wowe utabigize mu ruhare. Ntibibaho. Umutima wawe ubwawo, matematikale, chimikale, umutima wawe ubwawe niwe ushobora gukereya cyangwa kurema karande, kandi nawe ushobora kuyikuraho, ugaca umugozi wa karande igacika. Ubwo nkurikije uko numvishije nta mupasiteri wagucira karande, ntawe ni wowe ubwawe ku giti cyawe, kuko iba yararemwe n'umuntu wo mu muryango w'iwanyu cyangwa nawe. Rero uwayiremye ni nawe uyikuraho. Kubera iki? Aho umupira warengeye ni naho urengurira. Ntabwo umupira urengera hepfo y'ikibuga ngo bajye kukura ruguru y'ikibuga. Oya ntago karande izazanwa no kuroga ngo mujye kwirenguza ubusambanyi. Urumva ngo umwuka ku mwuka, ngo umunwa ku munwa, ngo pasiteri nsiga amavuta, ugenda gusiga guheheta amarara kuzure, abadayimoni bakuzamukemo ngo uri guca karande, ahubwo uri gucirira izindi, uri kugenda ucirira izindi. Akaba ariyo mpamvu iyi ni karande izanwa no kutubaha Imana. Icya mbere twumvishe muri iri jambo ry'Imana indwara. Nagira ngo mbwire abantu ubanze usuzume izo ndwara zizengereje umuryango w'iwanyu. Ngo iyo asima ngo niyo mu muryango, ngo iyi diabete ngo ni familiyari, ngo ni ibintu biri familiyari. Ese Imana hari umuryango yaremye iwuremera kubabazwa na diabete, iwugenera kuzicwa na diabete? Ese uwo muryango wakoze iki? Ese isoko y'ibyo bintu ni iyihe? Intandaro yabyo ni iyihe? Niso cyangwa ni sogokuruza wawe, cyangwa ni wowe wanze kwitondera amagambo y'Imana, ugakora ibyangwa n'amaso y'Imana, ibintu bitarimo icyubahiro cy'Imana na gikeya.
ahubwo ugakora ibizira no kubabaza Imana. Imana nayo irekura bya byago byose bihoraho bishinyitse bitegereje abantu batubaha Imana, bikubaho kome, bikubaho akarande, biragukurikirana. yego Ibyo rero biba ku muntu kandi bikaba ku bana be, bikabakurikirana. Iyo ni karande, ni intandaro imwe ya karande kandi ni nayo ikomeye. Ni gute navuze ngo kutanyurwa nabyo bishobora kuzana karande? Yego, Iyo dusobanure. unaniwe kunyurwa, urabona umuntu ashobora kunanirwa kunyurwa agakora icyaha. Icyaha rero urumva kutanyurwa bya twise bibyara icyaha. Icyaha nacyo kirakura burya kikabyara urupfu. Urwo rupfu rwishe uwo muntu rero nirwo rukomokamo karande, kuko rwo ruhita ruryoherwa rukaza gushaka n'undi. Ukavuga ati nimba iyi nzira bishoboka ko najya nigiramo abantu nkabakigeta nkabarangiza, nanjye sinzava hano hantu nabonye hari iseta, hari iseta, nzajya nkomeza mbakebe bakinje gutya. Ni ukuvuga ngo rero kutanyurwa, niyo mpamvu Pawulo yandikira Timoteyo mu bice 6 yaramubwiye ngo kubaha Uwiteka iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi, kuko gufite isezerano ry'uyu munsi n'ahazaza. Ntabwo ari ibintu birangira uwo munsi. Iyo turi kunyurwa nuko turi tukanga guhemuka, ntabwo ari uko tuba tunaniwe ko tuyobewe ko guhemuka bishobora gutuma tubaho uyu munsi. Ahubwo twebwe abana b'Imana ntitureba ubuzima duhagazemo uyu munsi, ahubwo tureba n'ubw'ejo, tukareba n'ubw'abana bacu, n'ubw'abuzukuruza bacu n'abuzukuruza. Dawidi yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo nari umusore ariko ndashaje, sindabona umukiranutsi w'Imana yarezwe, cyangwa urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Ni ukubera icyo urubyaro rudasabiriza kandi umukiranutsi atakiriho? Ni ukubera ko atasize akereye karande izarukurikira, ahubwo agasiga rusabiye umugisha uzarukurikira. Uko karande ikurikira abantu, ni nako umugisha w'Imana ushobora gukurikira abantu, ukabomaho, ukababaho iki akarande. Imana ikazajya ivuga ngo ndagutabaye, nibutse Robert, Mega ndagutabaye, nibutse umwana wanjye Robert igihe yari akiriho, none ndagutabaye, ndakurengeye, n'umwana wawe nzamurengera, nzamuzamura, azakomera, ko nibutse uburyo nabanaga n'umugaragu wanjye Robert, nibutse uburyo nabanaga n'umugaragu wanjye Masengesho. Ndagira ngo mbwire abantu ko ibi bintu birakora. Nimba ibintu biri mu ijambo ry'Imana tubyubaha uko biri, kandi okonterera ubwo sibyo. Satani nawe aravuga ati nge nibutse ukuntu nabanye na sogokuruza wawe, ancumbitsemo n'abagaragu banjye, kubera ko utigeze uhinduka, yamereye indiri nzima, nawe ahangaha sinzahava. Nibyo nahereho ndi kuvuga, kubera ko yaravuze ati nzabiguteza bikubeho akome. Ako kome rero kava mu muntu umwe kajya mu wundi. Ati nabonye na sogokuruza wawe neza, nawe ngomba kujyamo neza. Nabonye ari ubuturo ahantu umuntu arira akanywa agahaga, agaturamo akagusha abagore n'abagabo bose, akagusha agakubita hasi. Giterwa mu nsengero, kijya gitererwa mu nsengero. Bari abaganga nyine bo mu nsengero ziranyoza, iyo ziri kugitera abantu bagera ngo ntuvaho. Sinzi niba ari wumva bari kubashinga ikinya bakaganga ngo ntuvaho, ushumba nturengaho, mumaho. Diamond rero nazo nuko zaba zifite ijambo rivuga ngo nimuvaho hantu. Nuko nguko ziba ziri kubabwira. Urumva nazo ziba zibonye umutungo, zifata UPI. Buri wese iyi UPI uwa mbere twaramufashe ntiyashaka, twamufashe ntiyashaka, kandi byarariye. Twabonye ahantu twororeye boro zacu, tukajya tumwohereza abagabo ba nijoro, turara tumukoresha uburetwa, tumukoresha roho ye mu kuroga, yarinze apfapfanya agahiri n'agahindagwa ku gasi. Rero ibi bintu kuko byadukoreye, umuzimu we tukaba turi kugenda tuwufata tuwukoresha ibintu by'imirimo yacu. Reka tuvana uyu muzimu muri we tuwushyire muri uriya mwene wabo twabonye uyu muryango uryoha, kandi bose ni indindagire, ntawe ushobora kwibwiriza akenge ko kujya gusenga no gukizwa. Ibyabo ni urumogi, ibyabo ni ugusambana, ibyabo ni ukwicana, ibyabo ni amoko, ni inzika n'imijinya, basuzugura no kugambana, basuzugura ibintu by'Imana, batuka inzira y'umusaraba. Abakuba bamo bizatworohera, bazanatubyarira abantu ibisore tujye tubijyamo gake gake. Iyo bita karande izaba bahakome bibaweho akarande. Turacyavuga karande.
ijambo ry'Imana muri Mariko ibice 10 ibice 7 umurongo wa 13 haravuga ngo nuko ijambo ry'Imana yego mukarihindurira ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayeho akarande kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Ni ukuvuga ngo abantu bajya mu migenzo yo guterekera yo kubandwa. Twongere tubabwire ko ubu ngubu guterekera bya bindi navuga ngo bya giturage byavuyeho. Guterekera byaje mu buryo buteye imbere muri moderne, basigaye baterekerera mu rusengero. Mu nsengero n'ibyuma biri kuvuga, urumva gakubitamo akaziki k'imiterekero neza igenda yizamura neza, bagahita besitara amatara noneho kwa kundi bakabaye bajya kubasomya ku ntango za Bayali n'iki byose, bagahita besitaramo amatara n'amabendera y'abatinganyi, rya bendera rya Satani, ibintu by'imikororombya hafi aho bakamanikamo izuba. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byageze gute, byaravuguruwe mu rwego rukomeye. Ari ijambo wihute uritsomere riri mu Kuva ibice 20 umurongo wa 5 wa 6. Yego. Impamvu mvuze ibyo bintu no kugira ngo abantu tugende nituza no kubavura bamenye uko bakira. Buraro ukuntu tuvuga ibintu cyane tukabitinamo nitugire. Kuva 20:5-6. Kuva 20:5-6 haravuze ngo ntukabyikubita imbere ibyo bintu, ntukabikorere kabiri, ntukabiha akazi n'imbaraga zawe, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza kubuzukuruza babo bibihe igihumbi. Wabyumvishije? Ni ukuvuga ngo rero hari abantu bihitiyemo imigenzo. Yego. Gateka reka mama ntago yajyaga agenda nta kanakenyeye. Rebaho mujye bureka ubugoryi, ngaho uzaza ucuruza urebe ko wajya gucuruza nta kantu uri kumenya, azakurambagize nta kuzirike, waje tukajya kukwereka. So ubara wagiye kubabariza washatse muri wa muryango wagiye kubaza atako ndasenga toka Satani, ati ibyo bya toka Satani twe ntago dusenga, tujye kukubariza ntukabura ubwenge. Umuryango wacu tujya gushaka tutabashije, wajya kubaza diyoteri cira hano atababa uriya mugabo ugiye gushaka, fata ino migi utagenda utumusigire mu biryo atabibonye mbere yo gushakana, nawe uzamubwire mumanze muryamane, maze mu gihe muzamuryamanye uzafata utuntu amasohoro ye urebe ukuntu dupfunye kunzanire hano, nzakorera umuti. Urugo rwawe nta rwari ruhari, ngiye kurukuremera. Hari uwo ndwambuye, hari uwo ndwambuye, kabona yatangiye guhinduka umukobwa ko yari toka Shitani, njya kumuvugisha nkabona ari kunyitaza, akaba ari kuza nyihobereshwa ari kuntera amarari angwamo. Byagenze gute ko umukiza ko yayiretse agashyiramo akamini, katangiye kunyinginga ngo azansure, kandi nabimubwiraga akambwira ati ubwo nzazana na Shantari. Uroba byagenze gute? Kumbi bamutumye iki? Umuti. Hanyuma rero karangira nawe utamurebeye izuba, ubwo karandi kabigize gute? Ziracomekanye. Tayari rero ubwo ibintu bikavansa. Mpora abana gukiranirwa kwa basi, nkageza kubuzukuruza babo n'ubuvivu bw'ibihe igihumbi, nkanababarira abana. Ni ukuvuga ngo iyo turi gukizwa, nongere mvuge ngo ako abantu badukurikiye mumanze mwumve iki kintu kuntu gifite imbaraga. Ubundi kurama k'umwana w'umuntu Imana yabishyize ku myaka 120, ubu hagati ubu byanamaze tugeze no kuri 70. Yego. Ngaho bara icyo bita fata karindwi kuba igihumbi. Umbe karande ayizacikira. Urumva fata karindwi. Abahungu bazi kubavuga ngo ngende mwene runaka wa runaka wo kwa kanaka ngomoka kwa kanaka kagenda kajya ati mutara wa gatatu cyane rwose. Nta mpamvu niyo bari kubashuka ngo bari gukora deliverance, bamanza guterekera ya mizimu yose. Kabwa ati imizimu twumvikane mubanze mutubushe tubagushe neza, hari akantu tugiye kwikorera kugira ngo umushiki wacu mwafashe tumukureho uducira, ariko nyine muri gukomeza gahunda za ntacyo turabafasha
dushyiremo ibindi byinshi biruta ibyari bimurimo ariko utuntu mwemera aba baturanyi tugiye inzuzi kubashyiriramo bakabanza kubahamagara bose ati fata urupapuro rwa Musana wandikeho ibisekuruza byanyu 9 urumva ubyageze rwose ubimenye tubanza tubihendahende tubibwe ko tugiye kubazanira abaturanyi ko twabonye ko n'ubundi muri wowe hatuyemo ibintu byinshi cyane bugomba gusabwa uburenganzira ariko amaraso ya Yesu aza ari turakubita jwanyaguza ntago ajya muri ibyo ariko abo ngabo baramanza kubigusha neza ukabyandika ku ikayi ya Musana ngo nayo baba bafite ukundi kuntu nyine babigize kwa Diro kabizana akakubwira ati gahunda ni mu mukondo umukondo bisobanuye iki niwo uhuza umwana na nyina uzenga inkomoko yawe tubanje kuyihendahenda imihango yose yagukoreho tuyibwe ko ugiye kwizanira umuturanyi wemere biturane nawe mu ruhanga rw'umuntu mu izingiro ry'umuntu kose turababwira ko babyeyi tugiye kujya gute kora gahunda twubashyiramo abandi baturanyi nimutera amahane ataza kuyatwima mu bitugu bivuze ngo bizamukurikirane batashye bishimye ngo babonye basekuruza abo batari bazi igendere ngo hari undi karande ziba zigiye zitandukanye hari iz'umuntu ku giti cye akaba iz'umuryango akaba iz'igihugu akaba iz'umugabane akaba iz'isi yose ubu hari abo bawuzemo izo muri Nigeria bahuzamo izo muri Ghana zose bakubitamo izo hano hepfo Tanzania ziraza zisobeka muri wowe iyo niyo noneho umenye iyo ngiyo batari inkubwe ebyiri gusa ari inkubwe ndwi hari za zindi Yesu yavuze ngo abadayimoni bikuba 7 umuntu arakubwira ati ngiye niviriye Nigeria nimanukiye hari ikintu nabonyeyo nanjye nshaka ko mvuye ku gituro cya TB Joshua yego afashe n'amafoto azanye n'akagufwa litaka Muzemba Brese Muzemba bahumanura murahumanuka mugwa heza muri gupfurwa mupfuye mwapose umwe naramwiyumviye ko bati mwega ntibakababeshye maraso ya Yesu akuraho ibyaha ko ntabwo akuraho karande mutazibesha ngo muducike mujye mumubwira bakureho ibyaha amaraso ya Yesu akuraho ibyaha gute amaraso ya Yesu ntabwo akuraho ibyaha ntabwo akuraho karande akuraho ibyaha niba baragutanzeho intamenye zizane nawe 600 gusa kuri icupa ry'amavuta ya Elayo genda ushaka umushwi w'inkoko barabarangiza kweli hari umunyu w'inyanja mama karenze ngukorera umuti namwe azagoma muri ibyo ushake n'amazi y'umugisha sane tuyahumanure ubundi tukwereka ukuntu tugukorera umuti tukuhagire wambaye uza n'igice hari nijoro uhagaze ureba mu izuba uva izuba rikurasira hamagara ibisekuruza byanyu tukwereka ukuntu tugukoreraho imiti yego mwanze gukurikiza ijambo ry'Imana mukurikiza imigenzo y'abasekuruza babahayeho akarande ugasanga umugore akoresheje deliverance cyangwa umugabo n'abana be barayikoresheje n'abuzukuruza n'ibyo bintu bagenda bahererekanyamo akarande nk'uko bivuze karande si ikintu kimwe hari karande wowe zigukurikirana zaturutse mu gisekuruza kiwanyu hari izo wowe ubwawe wiremera bitewe n'uko wananiwe kubahiriza ijambo ry'Imana nk'uko twarisomye cyangwa se ari n'utashaka kuryubahiriza ko atarisomye ahubwo uryanga kumugaragara ukanaryanga wanabona n'abantu barivuga ugahita wiruka ko bari ibyana byagiye bavuga nk'ibya bintu bya Bosco Empire nk'ibyaba amagashi ko ari tuba twishakira na korode bakira cyaravangiwe bavuga iki nta makuru ya audio zagiye hanze bagiye bashaka amakuru bakavamo ibintu by'ubunebwe byo kwirwa muri Bibiliya bakashaka amakuru ari update ageze abandi bana bazana amajwi y'abamutesi bari kwigira cyangwa babuze n'ifoto y'umuntu kwiseseka mu video iyo nayo ni karande abantu bagira karande z'amatwi Bibiliya ivuga ngo nibazihanganira inyigisho nzima
amatwi yabo aba barya babwati agira nk'ati dore ikina sikororinga zabuka kindacya cyo kindisha amatwi sikororinga cyana akagera hano dore umupuri atanga tubona sha aho mega zanjye ubundi ni wewe wanjye ni wowe wanjye yego sha muhungu wacu komera cyane turakwemera burati harya momo yawe ni iyihera ariko sha umva uramubwiriye mbwira momo yawe ngushirire akantu uramubwiriye rwose ni we tuba dushaka ahubwo na runaka uzamutubwirire ugahita wohereza ituro amatwi yabo azaba barya bashaka kumva ibihwanye n'amarari yabo iyo nayo ni karande ari zo bita ngo karande nziza ngo na karande mbi zo zitandukaniye he buriya rero njyewe ibintu bya karande nziza ntago nzizi kuko karande ibintu by'umugisha w'Imana byese karande Bibiliya yatubwiye ngo umugisha w'Imana uzomaho abantu akaramata ibabarira abayikunda ikageza ku buzukuruza babo bibihe birebire umuntu uvuga ngo hari karande nziza rero karande nziza yabituruka ko umugisha w'Imana atari karande umugisha w'Imana si karande ni umugisha ukurikira abantu nzaha umugisha urubyaro rwawe uza gusabira umugisha nzamuha umugisha uzakwifuriza umuvumo uzakuvuma nanjye nzamuvuma izo ni imbaraga z'Imana ziri kuri wowe akarande rero njyewe nzi na karande kabi ariko nzi ko nk'uko karande ikurikirana umuntu n'umugisha w'Imana ushobora gukurikirana umuntu agahabwa umugisha urubyaro rwe rugahabwa umugisha bitewe n'uko bubashye Imana nimuzaza kumbonera rero ahantu umugisha w'Imana ngo nawo bawuhinduye karande ukaba karande ku muntu urumva umugisha w'Imana ushobora gukurikirana umuntu abana bawe bakabona umugisha nawe ukazawubona ariko baba bashobora no kuwukata kimwe nk'uko n'aka karande irandaranda ku bantu mbi umuntu ashobora nayo kugira gute kuyikata igakatika ibyo rero ni ibintu byose ari umugisha uza hari aho uvuye n'impamvu iwuzanye ari na karande iza hari aho ivuye n'umuntu yizanye ibyo byose rero niyo nshaka ko twinjira aho konkiriziyo sibyo hari abantu baza bakavuga ati nufata umunyu w'inyanja nufata imigwegwe nufata imiyenzi ugafata ati ibyo bintu bizakuvaho kuri wowe exactement umuti wo gushyira karande ubuhe Pawulo yandikira abakorosayi mu bice 2:8 yarababwiye ngo mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu iyo bahawe na basekuruza aho akarande kandi bidakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'iyi si bidakurikiza Kristo ndasubiramo mwirinde hatagira umuntu yaba apostle yaba pasiteri yaba bishopu yaba profete yaba uwo ari we wese hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu wumvise bikurikiza iki imihango y'abantu iyo bahaweho na basekuruza aho akarande kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi bidakurikiza Kristo. Amen. Haleluya. Ubwenge bw'abantu bubabwira kuzana umunyu, abantu babahendesha ubwenge bw'ubusa bubabwira kuzana umunyu, mukazana amavuta, mukazana ibyo byose, mugakora ibyo byose. Hari n'uwo babwiye ngo uzajya ugenda gurebaho umuntu yakandagiye ngo uzana uwo musenyi we ngo tuwusengere, abandi ngo uzagende nijoro wambaye ubusa ujye kwirimba ukora ibi n'ibi ngibi bizakuvaho ngo usenge mu izina rya Yesu, izina rya Yesu risengerwa mu irimbi naryo nturimbaze. Iyo mihango yose abo ba pasiteri, abo ba profete bajya kubakorera deliverance muri ubwo buryo, ni abantu bafite imihango bahaweho na karande, bana basekuruza baho akarande, bakurikiza ibya kera bya Kristo, bya kera by'iyisi bidakurikiza nde Kristo. Bibiliya itubujije gukurikiza abo bantu. Pawulo niko abwiye abakorosayi b'abanyarwanda, niko abwiye abarundi, niko abwiye abanyamurenge n'abandi bantu bose bumva ururimi shobora kuvuga. Mwirinde hatagira abo bantu babayobya. Nyamara muri we, ndavuga muri Kristo, niho hari kuzura k'ubumana kose mu buryo bw'umubiri,
kandi bwuzuriye muri we, ari we mutwe w'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Amen.